bisoza kandi bifurize kugubwa neza aho muri hose mu nce zigiye zitandukanye z'igihugu cy'u Rwanda, babwira ngo uyu nguyu ni Jean Tivano mukiri kubona kuri The Agent TV umunsi ku munsi, isaha ku isaha tuba turi kubona aho nanjye mba nageze ngo nifatiremo niba turebe ukuntu ibintu bimeze. Rero ni Bruce Melody n'ubu mujyanama we coach, tugiye kureba se ni ibiki bari gukora, ni ibiki biri kujya mbere. Bagiye kubaka inyubako ihenze cyane kandi imeze neza cyane, reka nze tuyivugeho turebe ngo bimeze bite. Wowe icyo usabwa, kanda subscribe kuri channel yacu, hanyuma ukande akazogera bivuze all notification kugira ngo ujye inkuru yacu yose isaha ku isaha uko tuyishize. Rero wowe kanda subscribe, ukande like ndetse utange na comment kugira ngo ubone ikintu cyose. Reka rero mbahe ikaze mu kiganiro tugiye kujya cyangwa se mu nkuru ya Bruce Melody na coach y'inyubako ihenze cyane bagiye kubaka ku gisenge cya chic, ese ni igicumbi cy'imikino. Reka tuze twinjire mu kiganiro, mbahe ikaze. Rero murakoze cyane n'abahaga ikaze kuri The Agent TV, kwibutsa ngo subscribe aba ari ikintu cy'ingenzi cyane. Rero reka turebe bimeze bite, reka twinjire mu kiganiro nyiza turebe bimeze bite. Ni inyubako ya chic murayizi Kigali, inyubako ihenze cyane kandi imeze neza. Rero tugiye kureba se Bruce Melody, turamuzi ni umukire w'umuhanzi n'umunyamafaranga, se agiye gukora iki, ese agiye kuhashyira iki? Rero ni igicumbi cy'imikino agiye kubaka ku gisenge cya chic kuri inyubako ndende iri i Kigali murayizi, kandi igaragara cyane. Rero uyu muhanzi muramuzi Bruce Melody, murabizi imvune z'abahanzi kuva kera yarastragurinze atiri nawe aracyakomeza guhasorega kugira ngo arebe ko hari icyo yageraho, kugira ngo arebe ko ibintu byagenda neza hanyuma ubuzima bukenda. Rero ni umuhanzi watangira kera, umuhanzi watangiye bimugoye ndetse atangira ubuzima butameze neza cyane, ariko ubu ngubu ni umuhanzi umwe mu Banyarwanda umaze kugafata kandi ufite amafaranga menshi cyane. Murabizi ejo bundi yari kumwe na Harmonize mu cyiciro cyo gutembera, mwarababonye amafoto ajya acicikana ku mbuga nkoranyambaga ndetse agenda atangaza ibikorwa bye byinshi afite. Rero ni igicumbi cy'imikino bagiye kubaka kuri chic cyangwa se ku gisenge cya chic i Kigali, inyubako murezi cyane. Rero kizafasha benshi batandukanye abanyarwanda n'abanyarwandakazi batandukanye mu mikino yabo, uko bagiye kubikora ni igikorwa cy'agaciro kandi ni proje ihenze cyane, kuko ibi bintu ntaho twari bwabibona mu Rwanda, ariko bagiye gutangiza proje imeze neza cyane. Niyo mpamvu ubabwira ngo namwe rero mutajya mucikwa, mujye mugerageza muhibere ndetse ibintu bimere neza cyane. Rero twavuga kuri ako kantu kaba kari trendi muri aka kanya, reka mubwire ngo kanda subscribe wowe turayikanda, hanyuma ukomeze gukurikirana inkuru zacu. Yari Jean Tivano kuri The Agent TV, reka mushimire cyane kandi wifuze kugwa neza kanda subscribe.